Mbifurije ibyiza bya Nyagasani, bana banjye ntore z'Imana, mbifurije kugubwa neza kuri uyu munsi kuko nje mbasanga mu rukundo rwanjye rwa kibyeyi kugira ngo mbubakemo imbaraga zanjye kandi mbasanganize urukundo n'urugwiro. Nimukomeze intambwe mujya mbere kandi mufatane urunana mu kwemera, mu kwizera, kugira ngo urukundo muhabwe umunsi ku munsi rubagirire akamaro kandi rubahindurire amateka mu buryo bwose kandi mu buryo budasubirwaho. Nimwakire rero imbaraga nshya kuko Uhoraho Imana yabahaye umugisha, kandi muhore iteka muteze ibiganza kuko ibyo muhabwa bihari kandi bikiri byinshi rwose. Ntimwirengagize icyo muhabwa cyangwa icyo mwifuzwaho, iteka ryose muharanire kuba maso kandi musenge ubutitsa, kugira ngo icyo twifuza kandi icyo dushaka gukorana namwe cyuzuzwe gikoreke kandi kibafashe kugera heza. Mwarahiriwe bana banjye kuko mwahawe ababafasha, ingabo zibaherekeza mu rugendo rwanyu. Ngaho rero nimwishimire muri Uhoraho Imana wabahaye byose, kandi mufate iya mbere mu guharanira ikiri icyiza, ndetse no kugeza bose aheza mu butungane. Erega hari icyo turi gukora muri ibi bihe mu buryo bw'urugamba, kugira ngo tubatsindire kandi tubageze ku isezerano. Mukomeze rero mwishimire muri Nyagasani ubutitsa, kugira ngo icyo twifuza kandi icyo namwe ubwanyu mwifuza cyiza kibagirirweho, kandi muhore iteka muzi neza ko aho muri kwerekeza ari ahabageza ku mutsindo. Bana banjye nkunda rero, hari byinshi nifuza ko mumenya kuko mwashyizwe mu ishuri kugira ngo mwige kandi muminuze. Ishuri mubwirwa si ishuri ry'isi, ahubwo ni ishuri ry'ijuru ribafasha kumenya no gusobanukirwa ibikorwa bya Data. Mutege amatwi rero kandi mwumvire muri byose, kugira ngo icyo musabwa kandi icyo mubwirwa kibe icy'ingenzi kandi kibe ikibaherekeza mu nzira y'ubutungane, kuko dufite byinshi turi kuzuza mu bikorwa byanyu bya buri munsi. Erega hari icyo twakoze kandi hari n'icyo dukomeje gukora kubemera. Nimwizere kandi mwemerere Uhoraho Imana kugira ngo yuzuze byinshi mu buzima bwanyu, kandi arusheho kubafungurira igitabo cy'ububasha bwe kugira ngo mumenye kandi mumenyeshwe ibikorwa by'ijuru. Bashyigikiye kandi mbaherekeje mu buryo bwuzuye intambwe ku ntambwe, kuko aho nifuza kubageza ari aheza, kandi aho nshaka kubatuza ari mu butungane. Erega hari icyiza turi kugenda twuzuza mu buzima bwanyu, ni nayo mpamvu iteka ryose nishimira abaharanira ubutungane kandi bakabushakashaka. Mwahawe ijambo ry'Uhoraho Imana kugira ngo ribafashe umunsi ku munsi. Kristu Nyagasani yemera kubiha wese mu buryo bwuzuye umubiri we n'amaraso ye kugira ngo abafashe kandi abe impamba y'ubuzima bwanyu bwa hano ku isi. Ntugateshe agaciro rero umubiri wa Kristu, cyangwa ngo muteshe agaciro amaraso ye matagatifu. Umuhabwa wese arakira kandi akabaho, kuko aba amuhawe muzima rwose. Ngaho rero nimumwitegereze kandi mumurangamire n'umutima wanyu ukeye kandi usukuye. Musabire abatemera n'abatizera, ndetse n'abatazirikana ku rupfu rwa Nyagasani Yezu ndetse n'izuka rye, akenshi na kenshi bakabifata nk'imigani cyangwa ibyahise nyine bitigeze bibaho. Abo ngabo barababaje kandi bateye agahinda, kuko utazi kandi utumva urukundo rw'Imana, ndetse n'aha agaciro ibikorwa by'ijuru baragowe, kuko nyine atabashije gusobanukirwa no kumenya integuro y'ibikorwa by'ijuru mu buryo bwuzuye. Nimukomeze rero mwitegereze kandi murebe, murabona hari byinshi byakozwe kandi bikomeje gukorwa, kuko icyo turi gukorana namwe ari icyiza kandi ari ikibageza ku butungane. Mufashwe n'ijambo rya Nyagasani Yezu ribageza heza, kugira ngo iteka ryose icyo mwifuza ndetse n'icyo mushaka mukigereho, cyane cyane ikibafasha gutunganira Uhoraho. Dore hari byinshi biza bibasatiriye, ari ibyiza n'ibibi byose birasimburanwa, ariko kandi icyo twifuza ni uko muhazwa ibyiza, kuko ibibi nyine biba bikomotse ku mwanzi, ari biba bishaka gutesha agaciro ibikorwa byacu. Mukomeze rero mwambaze Imana ubutitsa, kandi mukomere ku murimo wa Data kuko mushyigikiwe n'ijuru. Nanjye ndi kumwe namwe nk'umubyeyi ubakunda iteka, wemeye gusiga byose, nkagaruka kubana namwe mu isi y'ibyago n'amakuba. Buri teka mbagaragariza urukundo rwanjye rwa kibyeyi, kugira ngo namwe mushinge imizi mu kwemera, mu kwizera ndetse no mu rukundo. Muharanire ikiri icyiza kugira ngo kibageze aheza, kandi muharanire inzira y'ubutungane kugira ngo mutunganye byose. Bana banjye, nimufate iya mbere mu gukorera Uhoraho, kuko akenshi na kenshi nubwo mwirukira iby'isi, iby'isi birabasiga, kuko iby'isi atari ibyanyu, ahubwo mukorere ijuru kuko ari ryo muzatahamo. Muri mu isi nk'abacumbitsi, nyamara benshi muyihambiraho rwose, ugasanga ntimuzi icyo muri gukora cyangwa icyo mushaka kugeraho. Iki gihe rero ni igihe cyo kumenya no kumenyekanisha ibikorwa by'ijuru, kugira ngo muhore mwizigiye Nyagasani ubutitsa. Mukorere Imana kandi muyihe byose, muyiyegurire rwose n'umutima wanyu ukeye kandi usukuye. Muzagira ubutungane kandi muzaronswa ibyiza, kandi muzahora mukeye kandi musukuye, kuko muzaba mufite aho mwavomye ku isoko idakama y'ibyiza. Ni isoko ivomerera abumiranye, ikavomerera abato n'abakuru, abakire ndetse n'aboroheje. Isoko itarobanura y'ibyiza by'ijuru, ahubwo ikavomerera bose kandi ikabahaza ubutungane. Nimuyiganeho mukeye kandi musukuye, mwihanganira byose, kugira ngo mube umuteguro mwiza w'ijuru, kandi muhore iteka mwiteguye kwakira imbaraga nshya. Erega murakunzwe bana b'ingoma, ko mukikijwe n'ijuru ryose, abamarayika n'abatagatifu bakaba bahorana namwe ubutitsa. Babarwanirira mu bihe byose kuko bazi urugamba murimo, kandi iteka ryose bagahora bababereye maso. Ngaho rero namwe nimukore mudategwa, kandi mumenye icy'ingenzi cya ngombwa, ari cyo mushyira imbere mu buryo bwuzuye kandi mu buryo budasubirwaho. Ntimukirare kandi ntimukajye kure y'uruhanga rw'Uhoraho Imana, ahubwo iteka ryose mujye muza kandi munyegere, mwegere na Jambo. Ari kumwe namwe kandi arabakunda, urukundo rwe ahora rufunguriye muri mwe, ibikorwa bye agahora abigaragaza mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Mukomeze urugendo kandi mushyigikirwe n'ijambo ry'Uhoraho Imana Umuremyi wa byose, kugira ngo icyo musabwa mugihabwe, kandi icyo mukomangiye mubashe kukironka, kandi mubashe no gukingurirwa mu isanzure rwose. Mukomere kandi mukomeze urugendo mushyigikiwe n'ijuru, kandi nanjye mbaherekeje muri urwo rukundo no muri urwo rugendo, kugira ngo mukomeze mube abo mugomba kuba bo, kandi mukomeze mwakire imbaraga nshya, kuko Umusumba byose abafashe ikiganza. Ndahari ndaganje mu mbaraga nyinshi, kandi icyo nasezeranye nzakibasohoreza, kuko buri wese nzamugeza aheza kandi nzamwambutsa. Iteka mpora nifuza ko mwese mwatunganira Uhoraho, kandi mugahora mwambaye mukeye kandi mukarabye, kuko iteka ryose mpora nifuza umutima ukeye kandi usukuye. Bana banjye mpamagara mu mazina yanyu, mwumve iteka muzi icyo mbasaba kandi mukamenya icyo muhabwa, mukamenya n'uburyo mugomba kugikoresha. Nimukomeze urugendo kandi mukomeze mukataze, muri kumwe n'ijuru. Mbafatiye iry'iburyo bana banjye, ndabakunda, mbaherekeje mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ngaho nimwakire imbaraga kandi mwakire umurage muhabwa na Data. Nanjye mbahaye umugisha wa kibyeyi, kugira ngo uwo mugisha uhore iteka ubasigasira kandi uhore iteka ubakomeza, kuko urumuri rw'Imana rukomeje kubaherekeza kandi rukomeje kubageza heza. Mukomeze mwambaze ubutitsa kandi muherekezwe n'ijambo ry'Uhoraho Imana Umuremyi wa byose, kugira ngo iteka ryose mube abo mugomba kuba bo, kandi muherekezwe n'ijambo ry'Umusumba byose kuko ribakomeje muri ibi bihe. Bambitse imbaraga z'Ubutatu Butagatifu kugira ngo mwakire ububasha bw'ijuru, kandi iteka ryose mwakire intwaro nshya, kuko ari igihe cyo guhangana n'umwanzi, kumutsinda mu buryo bwuzuye kandi mu buryo bwa burundu. Nimukomeze urugendo rero kandi murase ubutitsa, kuko ari igihe cyo guhinda rwose no guhigika ibikorwa by'umwanzi, kugira ngo mwisanzure muri Uhoraho Imana kandi mugume mu ruhande rwe. Mbambitse imbaraga nshya kugira ngo icyo nifuza kandi icyo nshaka cyuzuzwe, kandi icyo Data yifuza mu buzima bwanyu gikoreke, kuko itegeko rye ridahinduka, kandi icyo avuze kiraba kandi kikuzura. Nimumurangamire rero kandi iteka ryose mumwizere, ni Imana rubasha ishoboye kandi ibashoboza byose. Abayiringira n'abayikurikiye ntibazigera bakorwa n'isoni n'ikimwaro, ahubwo iteka ryose urugamba barwanye bararutsinda, kuko nyine baba baherekejwe n'ububasha bukomeye. Murahirwa rero mwebwe abamenye kandi abasobanukiwe n'ibikorwa by'ijuru, mugahora iteka muri maso kandi mufoye, nta kinyabubasha na kimwe gishobora kubagiraho ububasha, kuko byose biri munsi y'ibirenge byanyu. Mwahawe imbaraga zo kubiribata, ntimukitinye kandi ntimukisuzugure, cyane cyane igihe muzi neza ko muri kumwe n'Uhoraho Imana Umuremyi wa byose, mushyigikiwe nawe, nta gishobora kubakanga cyangwa ngo kibakangaranye. Mukomeze umurimo wa Data kuko ijuru ryose riri kumwe namwe, mwambare imbaraga z'Ubutatu Butagatifu kuko mushyigikiwe n'ijuru, kandi iteka muhore mwiteguye kuko urumuri rw'Imana rwabarasiyeho. Mukomere kandi mukomeze urugendo, ndi kumwe namwe ndabakunda, mbambitse imbaraga nshya kandi mbakomeje mu murimo wa Data, kuko ububasha bw'ijuru bukomeje kubarinda ndetse no kubarengera. Bahaye umugisha wanjye wa kibyeyi mu bumwe bw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Mugire amahoro kandi mugire ibyiza, kuko mwabiteguriwe na Jambo mu bihe byose. Ndabakunda abana banjye, ndi Mariya nyina w'Imana, umwamikazi w'umutsindo, amahoro amahoro.